Ndabaje n'imbere rwose. Ese n'imbere agakubita. Ese nazo. Zarasanzwe yawe ziramugaritse. Gaju Comedy tugukunda turi benshi. Gaju Comedy hejuru hejuru hejuru. Gaju Comedy tugukunda turi benshi. Gaju Comedy hejuru hejuru. Nagukunze birenze kutoka zamani, kukwanga byo hoya toka satani, uwakwanga njyewe na namurya kaci njye YouTube ubu gukora search. Gaju Comedy niyo channel irenze amateka yanjye. Gaju. Kagaruka kaburimbo nyakwa kwagura butumbi wa nturo. Inturo ni so wagarutswe mu gituro aribwo buturo bw'umutindi wa mutimbwe. Umutimbwe ni so wanyu waharaniye kugendera mu mujyi w'imbwebwe wanzererezi we. Inzererezi uzabyite Kalisa so wanyu komanyo. Ariko si imbwa zizajya zimoka nanjye moke. Ubundi se umpamagaye umbwira iki ushaka hi? Gashaka ukaburirwa wa mwanda we. Ubundi se ujya kuntuka wabanje kumbaza ibyo. Umwanda ni wowe wamazira ntoki wajya kuzingirwa mu kizinga cy'amazi bakagukubitiramo. Dore uko kameze gusa. Kambwiye sicyo kanshakira. Wewe wari ukwiye kubwirwa inkuru mbi, ariko nta nkuru mbi mfite yo kukubwira. Mbaza ngo nagushakiraga iki? Nshakiraga iki se nyine ko nabonaga wigize nk'inkotsa ku musozi? Utiriwe ujya kuruzanamo iby'inkotsa, nashakaga ko undangira akazi. Akazi se wabanye ni komiseri w'abashomeri muri Kinunga? Ushatse kuvuga ko ndi umushomeri? Migozi we! Rwose nakuboneye akazi ko kwikorera ifumbire hariya kwa Rutazihaye. Kare kuzabaze njye ntabwo yanikorera amabyi. Ako kazi ndagashaka kigizwe. Gaju wowe warasaze. Ako kazi ndagashaka Nakakurangira tukagenda amabyiga. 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 Burenge we nyakunda kuri kubera ko niyo nyikoreye bampa amata. None se Gaju reka nkubaze. Umuntu wambaye gutyo nk'umuntu wari ugiye gusenga, ugiye kwikorera amabyiga. Kambara ikarisi idafuze. Ukuntu kameze. Tugendera. Ntacyo niba ukomeje twigende. Nahagana heheze. Ni hariya inyuma kwa Rutazihana. Kwa Rutazihana? Sha hariya ho Gaju niba batagutegesha mu munzani irarora. Ari abararoga. Baroze ndetse kugira ngo mbimenye. Ntari ubwo niba ushaka ako kazi genda ushete agahanga bakamenereye. Tujyane agashete bakamenereye. Ese Vida njye uransi. Toka wewe. Sha Vida tuzapfura imbwa kagubane. Gaju Comedy tugukunda turi benshi. Gaju Comedy hejuru hejuru. Nagukunze birenze kutoka zamani, kukwanga byo hoya toka satani, uwakwanga njyewe na namurya kaci njye YouTube ubu gukora search. Abari kugonza umusaza we cyazajya kigenda we. Nise bigenze bite? Vida wewe wazagenda neza mu muhanda ukamenya ko harimo n'abasaza ngo ikintu gitambika ibirenge gusa. Muzi ibintu bibaye. Rutazihana arapfuye. Inarirahi maswabiri. Arasetse araseka. Ahita agenderayo. Ni wa musaza twari tugiye gukorera. Arambabaje nukuri kwimana. Kandi imigozi yabimbwiye ngo bagira ibidayimoni. Yabareka nigendera. Nese ubwo muze. Ari ibidayimoni ntabwo nahashobora. Ese muze ko njye niviriyeyo mu kanya maze nganira na Rutazihana, kuko ubu tuvugana nibwo nari nyivayo amaye akazi ko gushomba ifumbire. Ubu ngubu ntago ari wowe umwishe koko. Have ndose ndamwica dupfiki. Kandi mvuye yari muzima, ubwo ni umukubise inkoni ukamunangura. Nose ndamukubita inkoni hisi yicaye y'abantu se nitwasangira urwagwa yaseka agahita agenderayo. Ngo basangiraga, ngo basangiraga. Basangiraga. Ubwo se uri kumva ibimenyetso bitari bugufate. Kiki se kandi asetse akagendera. Ubwo se niharamuka haje nk'inzego zishinzwe umutekano bakaza bakabaza icyamwishe, wowe ntibari bukujyanamo muze. Izina ry'Imana nanjye w'umuturage w'umusavire ngiye kubona ibimenyetso biri kugenda bigufata. Kandi rwose umuntu ukoze icyaha ahurura bwa mbere, ubonye ukuntu uje wigagaze ngo Rutazihana baramwishe. Kandi ubwo wasanga ariwe usiga umugubanyije. Njye mu ndeka nigendera hataza kunjyanamo. Ariko se wowe uri kujya? Wewe wizerera muri barambwiye aho kugira ngo ugume hamwe tumenye uko turi bubikemure, none ngo uragiye. Kare sijya nkorana n'abafatanyacyaha. Uyu musaza ni wumwishe ngo banasangiraga urwagura. Ubu ndamwica n'ukuntu twasangiye akabisi n'agahinda. Gera n'umugisha n'izo nzoga zanyu ntazo. Ako kazi mwashakaga kugira ngo tujye gukorera kwa Rutazihana nako ngikoze. Nzemera mbeho nabi kuko nasanzwe ndiho nabi, n'ubundi mbeshejweho no kuzinduka ngenda nkongera nkagaruka nta kintu na kimwe nkora. Ubu muzajya mubana n'abantu mu byiza mu bibi mu bahunge. Iyo tubahuza none ko biterwa n'ukuntu abantu tubanye. Wowe Gaju nawe cururuka pe. Cururuka dushaka uburyo dukemura ibi bintu. None tunagereyo. Umuntu abandi apfuye murabikemura. Tunagereyo niba muzehe bari kumwe n'abandi bahari baraza kudusobanurira. Njyawe njya gukwa Rutazihana. Rutazihana yarakuze ashobora no. Yesu. Izina rya Yesu ngeze nkora akazi kari mu myaka abantu bafite amadayimoni. Azwi ariko se ubundi rakanyuri yaha ngaha. Niho hazima. Ashigenda toka we. We murezi. Naho se ubundi muze Karame mwana wa bariya jya ubihorera, bariya ntabwo baba bitaye ku bintu byo gutabara. Nabo Imana izabibakora, izabahana. Imana izabahana. None se nta dufaranga wari ufite mu mufuka? Aha weye nta n'iripfumuye. Ntabwo wayabura muze, ntabwo wayabura pe. Wa mwana we ko ibintu byahindutse se. Byarakomeye se. Ewe byarakomeye, ubu nayakura he? Ubundi rero muze reka nkubwire, urabona uriya musaza Murangana uriya upfuye Rutazihana, ubwo rero ni ukuvuga ngo nawe uri hafi gupfa. Si iminsi yanjye urayizi mwa, uri hafi gupfa kuko Murangana uriya musaza mwarabyirukanye, amakuru najyaga nyumva ni wowe usigaye. Nta musaza si ko yarakuze cyane kandi nkaba narakura cyane. Gukura kwiwe yarakuze, ariko ubundi baravuga ngo namushika mbiri moja itamponyoka. Muponyoka? Kwanza muze kora mu mufuka nta n'ikintu turi kuvuga. Ase ndakoramo hari kora mu mufuka uzamure we Babylon. Nta kintu kirimo wa mwana. Ava ariko we nkora mu mifuka. Hey! You be mumu. Ndagaswira. Uziko ibisaza ari ibihwahwari. Gise gipfa ndagaswi. Hey! You be mumu. Yeah. Hey! Ese Gaju urasaze? Ubundi ko duherukana mu kanya umbwira ko ugiye mu kazi, ntabwo uri kwirukanka amasigamana bimeze bite? Ariko iyi sima nayihese bagakubitwa n'inkuba, nzayivanye mu ijoro n'ahantu hataba ibibazo. None se ni gutyo bigufata? Toka dayimoni mwiza. Ndagusengera ahubwo abazimu bagushiremo. Sima narakuje aho yagupfa we. Hello. Ndagupfuka nk'amaterasi y'imfashanyo. Ndagupfusha umwana urwaje undi. Wasiwe karya kana. Ndagupfusha. Ese reka nkubaze Gaju, ibyo byose nibyo uri kubwira isi? Byagenze bite se kandi gusaza? We yapfuye. Ninde se wapfuye? We yapfuye nyine, ariko we ntabyo uzi, ntabwo uri mwumvise kuko yapfuye. Igira n'igendere muri. None se uwapfuye ni wa wundi mujyanye? Ni Rutazihana wari ugiye kubaha akazi, ninde wapfuye? Ngo ni Rutazihana. Ego ko Mana ishobora byose. Ngo ari hawa. Ngo arangije agakubita igitwe nyuma. Nawe udapfa. Oya nagira ngo nkwereke ukuntu ngo rutabagisha ari rutabagisha. None se ntabwo uzi ko iyo umuntu yigeze mu rupfu nawe apfa? Yapfuye. Ego ko Mana yanjye haguruka. Umva ntubire migozi we. Niba ariko ku isi hateye ndagiye. None se wagiye kumutabara? Nagiye kuromba nyine ari bujyeyo. Utajyayo se? Nari bujyeyo kuromba mugabo ntaranabona njyewe bari bajyanye ngo bagiye ngo kunshakira akazi. Ariko ibyo wambwiye pe ndabyubahirije mbigo n'ubwo naje niruka ndikuvuga ngo ningere. Sinari nakubwiye karo, ariko se ubundi abarozi bazajya bapfumure kubashyingura ngo nuko ari abarozi. Yesu we, none se ubwo yaba ari umurozi wagapfa kuko mukagira Imana ubwo ntibanamubeshya. Badapfa se si abantu. Ahubwo ararogerwa barangiza kubera gupfa cyane bakavuga ko nawe aroga. Ahubwo reka nkubwire amagambo make ibikorwa byinshi tujye gutabara umuvandimwe. Hari agasaza rero ngo kitwa ngo niba ari Kabugeri. Kandi se kandi hari agasaza bita ngo ni Pasiteri Bugeri. Ako kantu niko kaje kanabitubwira, katubwira ukuntu ngo yasetse ngo agahita apfa. Karangije ngo basangiraga ngo amacupa. None se buretse gato utambeshye yapfuye ameze gutya? Niko katubwiraga ngo yatanyutse. Yesu na Mariya. Atangaraye ngatanyuzaga imibago. We tuve mu mikino tujye gutabara. Nese ubundi wari ugiye? Narinde guhunga isi. Dusubireyo wa kintu. Ngwino. Isi urayihungira uri kwirukanka hejuru. Ubutabazi n'imbere rwose. Isi n'imbere agakubita. Ese nari nzoga ya mwazi iramugaritse. Inzoga? Iramugaritse. Ayo mu mudugudu. Yesu we. Ese abantu bari kwishwa n'ibiki kandi? Demokarasi we migozi we. Muze. Yesu wanjye. Harya gukora ku mupfu biremewe leta itaramugeraho ra? Reka tujya gute? Ariko se nari guhumeka buriya ra. Hello. Umwuka washize tujye guhamagara ubuyobozi wa kintu. Ubuyobozi se turabuhamagara hehe? Hamagara mudugudu. Mudugudu we! Mudugudu! Oh! Mudugudu we! Oh! Yitwa gwikira. Mutandera. Mudugudu! Se burasi Kalisa. Kalisa! Izina rya Yesu, umudugudu w'abadayimoni. Ubwo rero mwari muzi ngo napfuye, mukuru muzima mu bapfuye. Hey!